Shimira by'umwihariko abasaseredoti baje kugira ngo duture Imana isengesho rikuru ry'Ukarisitiya, turiturira nyakwigendera Kizito Mihigo. Nagira ngo nshimire by'umwihariko Padiri Ntagungira Jean Bosco, Padiri mukuru wa Paruwasi Regina Pacis i Remera, ko yaduturiye igitambo cy'Ukarisitiya. Nagira ngo mushimire mbikuye ku mutima, nahaguruke kugira ngo murebe. Turamushimira inyigisho nziza yatugejejeho. Nagira ngo dushimire Padiri Inje, Padiri akaba ari umunyamabanga mu biro bya Papa mu Rwanda muri Nonciature. Nagira ngo ahaguruke tumusuhuze nawe, tukaba tumushimira kuko nk'uko mubizi Kizito Mihigo yari inshuti ya Nonciature. Muzi ko no muri iyi minsi ishize yari yaratuye indirimbo Papa François. Turamushimira rero ko ibiro bya Papa mu Rwanda byahabaye. Nkashimira Padiri Musenyeri Andre Havugimana, tukaba tumushimira nawe, nagira ngo tumushimire kuba yabanye natwe. Shimira Padiri wo muri Diocese avukamo, akaba ari Padiri mukuru wa Katedrali ya Gikongoro, nagira ngo ahaguruke tumushimire tubikuye ku mutima. Nagira ngo nsabe abasaserdoti bose bahaguruke baje kwifatanya natwe mu guherekeza nyakwigendera Kizito Mihigo, nabo bahaguruke baturutse hirya no hino, hari abo muri Archdiocese ya Kigali, mu madiyoseze hirya no hino mu Rwanda, nabo bahaguruke tubashimire. Murakoze. Turashimira abihaye Imana. Nagira ngo nsabe abihaye Imana aho bicaye nabo bahaguruke, nabo tubasuhuze kandi tubashimire. Padiri watuye igitambo cy'Ukarisitiya Jean Bosco Ntagungira adukomeze imihango yo gusezera bwa nyuma kuri nyakwigendera Kizito Mihigo. Murakoze rero mwese, Imana ibahe umugisha. Bavandimwe, muhaguruke dukore umuhango wo gusezera kuri uyu muvandimwe wacu. Tugiye kumusezeraho bwa nyuma mu muhango ugaragaza urukundo twari tumufitiye, ukagaragaza kandi ukwemera dufite, kuko turamusezeraho tuzi aho agiye. Agiye mu biganza by'Imana, agiye hafi ya Kristo. Ni umuhango udukomezamo icyizere, kuko twizera ko natwe tuzongera kumubona, tugasangira nawe umutsindo w'izuka rya Nyagasani. Twingingane rero kwemera Imana yacu, kuko ibyaremwe byose ariyo bibereyeho. Tugiye guhamba umubiri wagenewe gupfa w'umuvandimwe wacu Kizito, dusabe Imana izamuzura afite imbaraga, imushyire mu mubare w'abatowe, izamugire impuhwe igihe cy'urubanza, kugira ngo namara gukira urupfu akire n'umwenda we wose, maze asenderezwe ibyishimo bidashira. Dawe Nyir'ubutagatifu, turagushimira abari hano n'abapfuye, kuko washatse ko uyu nyakwigendera Kizito aba ari wowe watumye dukoranira hano uyu munsi. Turibuka ko umwana wawe Yezu Kristo mu rupfu rwe rwo ku musaraba yababaye cyane, kandi ko kubera ubuzima bwe burusha urupfu imbaraga, yemeza ko tuzazuka. Nicyo gituma hamwe n'abatubanjirije bakaba bafite ubuzima muri wowe, hamwe n'urugaga rw'abatagatifu, tugusaba duhuje ubuvandimwe, tuvuga tuti: nawe uri mu ijuru, Amen. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Icyubahiro kandi duhaye Kizito umuvandimwe wacu kigaragajwe n'ububani butewe umubiri we, maze amasengesho tuvuga tumusabira nayo yakirwe n'Imana. Kizito Mihigo, abamarayika bakujyane mu ijuru, nugerayo abahowe Imana bakwakire, bakugeze mu murwa mutagatifu wa Yeruzalemu, urugaga rw'abamarayika nirukwakire, maze ubone ihirwe ridashira hamwe na Lazaro wahoze ari umukene. Nyagasani mu iruhuko ridashira, maze umwereke iteka aruhukire mu mahoro. Nyagasani mu iruhuko ridashira, maze umwereke iteka aruhukire mu mahoro. Nyagasani muhe iruhuko ridashira, maze umwereke iteka aruhukire mu mahoro. Nyagasani Yezu nabane namwe, ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Waremewe uzajya mu ijuru. Ubwo mu ijuru Icyo kuvuga icyo mfite navuga ni uko nitwa Mara Solange, nturuka mu karere ka Kirehe Rusumo. Nyine ikintu navuga ni uko Kizito Mihigo namukundaga cyane, ni umuvandimwe ukomeye cyane. Icyo navuga, Imana imwakire mu bayo mu iruhuko ridashira, ariko twababaye cyane cyane cyane. Hari icyo mwapfanaga John? Icyo yasabye abantu ni neza imyaka myinshi. Kizito Mihigo yari inshuti yawe, icyo nzi yari inshuti yawe magara. Umunsi nk'uyu mwakira bite? Ni igihombo gikomeye kuri sosiyete muri rusange uko mbibona. Simbivuze kuba mbuze inshuti, ariko jye mu magambo magufi navuga ko ari sosiyete, ari abavandimwe, ari inshuti, ari igihugu, ari Afurika, ari isi ibuze.